Ariko ndugu ngewe amafaranga ngewe rwose murimo rwose, ngewe sinzi impamvu rwose amafaranga murimo. Nimba ari 2000, azaze mbimwishyure rwose, ariko agereka kunsebya. Ejo nk'ejo bundi yasanze ndi gutereta umukobwa, aramunsebya, wamunsebyaho ibintu byinshi. Ariko Mana we, oroshye, si 2000, nzabimuha pe, ariko agereka kunsebya. Nk'ubu ngubu nkagira Imana akaza, ndayafite pe, nayamuha pe. Ariko umva sha, aho bingejeje n'amafaranga ye rwose birarenze. Ariko arya ndya ndaye ndamuhigira hasi no kugeza hejuru. Guhera uyu munsi, nimba ari inzu ye ndayivamo, mureke rwose. Ariko Mana we, teka imitwe, ariko sinzi ko biri bumire. Ndamuha 1000 se, ndamuha 1000 andi nzarebe ko ubuzima bwakomeza. Ego. Mwiriwe. Mwiriwe. Makuru? Amakuru ni meza. Iyo warabuze wowe uragasara. Ntabwo nabuze uwo mwana, ubuzima bwarankubise neza neza pe. Wagiye ubyihorera. Ah, fata agatebe nyine wicare. Oya, banza wicare. None se njye ndicara nenda icyo wamaze ukiyicarisha? Sha, none se sha. Wowe urwo ndiho si rworoshye. Turaje kwishyuza ya mafaranga. Amafaranga none se uzi ko ndagenda undi mideni, ugomba kunyishyura yanjye. Erega man, buriya amafaranga nayo. Ahubwo ubu usibye nanjye narakubiswe. Uko bitwa se sha? Narakubiswe pe. Uko bitwa, reba inkweto wambaye, ngiye nambaye ibirenge, wagize ukamvuga ibigambo byinshi. Inkweto rwose iranahenze. Uzi ko ejo navuye kuyigura 20, ariko nubwo Nawe uve kure, uba utangiye kunyigamba. Ariko Uba ushaka ntari gufatanya bindi. n'ubukene mfite. Ubu si 2000 bya nzakwishyura rwose. Uzanyishyura se njye nava natayajyanye? Erega man, ejo bundi navuye no kuyikoresha, nzakwishyura pe. Ujya kuyikoresha se, wagiye ugabanya ibikoma aho ngaho. Uriya urabizi rero, reka guhera uyu munsi ngewe rwose ejo nzakwishyura pe, nzakwishyura. Aha nawe ufite uburyarya, ndagasa. Zanira aka gafone se. Akira nyine dore. Sha, ndabona ari keza pe. Gira neza utayimena. Gira neza utayimena. Imana se, aka telefone ka 2000 niko namena? Reka, ntabwo ari 2000. Ubu se ndakagusubiza? Aha, igura 20,000. Naho bihwaniyeho man. Aya bihwaniyemo. Aya rwose bihwana nawe, ntabwo nayigusubiza. Ndimo 2000 byanjye, ugomba nutabinyishyura. Telefone se iguze 20 iguze 2000? Reka, ntibishoboka. Aya nyine nta kibazo, ubwo ibindi tuzabivugana. Oya ndugu, oya rwose, oya. Oya. Oya, Oya rwose, umva ntabwo se, umva, byava. umva. Oya rwose, oya Umva. rwose. Oya se, reka wigende, Oya wigende, rwose, wigende. nigende. Umva se, oya se, oya. Handitse nkigende. Umva se nyine, umva. Oya. Tuganire nyine kuri iki ndi buyakwishyura. Se mwana, uhora yiryambwiye ngaje nzanire amafaranga. Wowe yaza kazane. Wowe amafaranga rwose ujya kuza kuyatora nka mukanya. Nk'igihe kigiye kuza nyine. Ni imitwe nkingwa ni ibi. Ntabwo ari imitwe, ahubwo ube unanganiriza nyine, kuko dore ndi mu rugo njyenyine. Ntajya ubyihorera. Ndi mu rugo Ubu njyenyine ngubu nyine. biba nabwiriwe, nashonze, nakubiswe, Ah. warangiza rero naje kukwishyura nkutegerejeho amaramuko. Ngaho icare nyine, icare, fata agatebe wicare. Ese wewe nose kunyaka? Nyine urareba nyine, amafaranga yawe ndayaguha mu kanya. Semana nanyishyura. Urabona mvuye hariya haraguru mu biti, wewe ndazira ubusa. Bari kubyumva. Reba n'inkoni nari nzanye. Ariko ndugu, ujye wihangana, ariko ujye wihangana pe. Twajya byoroshye, agahinda karica. Ngewe se amayombi ndarengana, amayombi ndarengana. Si 2000 byo ushaka rwose, ndabigushakira. Wabimaye se? Ndabigushakira rwose, Semana naje akayama ariko. Uhagaritse umudigi aha ngaha, abandi babwira, warangiza ukavuga ibigambo byinshi. Nabyumvise sha, ubuzima bwarankaranze pe. Reba nk'izi nkweto ngiye nambaye ibirenge. Barye. Aka gafone rero, uri kubyumva? Ntabwo naba nkikagushubije. Kangende. Ubuse twakabarira angahe? Nyine kagatura kabarira wenda nk'10. Mbese 10 bya aka ngaka warenze 200. Ega man, ubuzima bwarakubise umuntu. Ubu warenze 200. Ehe, uba ubona atari kurya intoki se? Ah, ndashaje, ureka. Sha man, dore rwose nk'umusatsi unyereyeho. Hasi ibi bipantaro byawe byaburamo amafaranga. Reka, ahangaha habisemo miliyoni we. Uzimani, reka ibe nigendeye. Wajya buretse, ariko seze tuganire nk'umuntu nkawe ushoboye, ufite urugo, 2000 nibyo byagushwanya na mugenzi wawe? Nshinyagura, urugo rufite hehe se? Rwa rundi se, wa mukobwa byagiye kugendekera gute? Umukobwa se? Yewe, yagiye butaracya. Yagiye butaracya? Amayi. Twararanye ijoro rimwe, irindi ribucya yagiye. Ngewe mu gihe nari nzi yuko rwose umukobwa ari. Yaje yazanye n'utwenda, iyo telefone nubwo nayiguhaye si iyanjye. Niza mbanze uhamagare nuze wa mpungu hariya epfo ngo ni mahungu, ubundi tubikemure nyine. Ubundi reka tubirangize aha ngaha. Numve ayo ko murayafite nyingwa ntabifite. Amafaranga rwose ndahita aratayanyohereza ku kanjye no kuyabikuza. Arayakoherereza. Ayafite hehe? Aratayanyohereza nyine kuri simukadi. Aha kuri simukadi yawe gabaho se? Amanze ndebe. Aha kuri simukadi yawe gabaho. Ndabona harimo na mimurisha. Yewe data ndatomboye. Murabizi? Uzi naho bigeze? Iyi telefone kabe ngiye tuzabonana. Oya murave muri burya hari ikimaze rwose. Nsubize. Uzishyura ngahe? Uzishyura ngahe? Ariko mani yewe data Nyagasani mana ubuzima bwaragitere gikomeye nari remeye. Yewe data Nyagasani nagurishisha. Urusengero rwawe ntabwo. Telefone yanjye nigenda. Reka. Ariko uburyo wowe.